Oh!
kuzamurira imana kuva kwa yesu akazuka nibwo butsinzi bw'abakristo nagira ngo ntamutuzitera haleluya yicaye umuntu ushoboye nawe n'umwana ufata agatambaro kawe dutere haleluya zirindwi imana ishimwe ko yatanze umwana wawe tuzamurira haleluya zigira imbaraga yiteye nabi nyine uwiteye nabi mube tayari gani mwe muri kunyikiriza turazisubiramo tuzamura imana icubahiro haleluya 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 nayiteye zina asigaye zitatu twongere tuzamura imana icubahiro haleluya haleluya birimo gutyo nabaye mushya Ijuru
Urukundo
izo mbabazi uzimenyeshe mwiringire mana we subiramo irindirimwe imbabazi zatumye upfira Yesu uzimenyeshe mwiringire Yeah.